kw'Imana ya Daniel. Ibi bintu rero niho aho hantu abarokore dukwire kwitondera. Hari abantu bagira kwizera kuri munsi yuko abadayimoni. Abantu benshi biringira kuko n'uyu mwami yarafite kwizera kw'Imana yakiza Daniel iminwa y'intare. Ntabwo nzi niba mwumva uko kwizera ukuntu kungana, ariko uku kwizera ntabwo ari ukwakiza umwami. Ikintu cyo mukitondera, habaho kwizera itorero twahawe rimwe cyangwa abera twahawe rimwe kudukiza. Habaho kwizera kw'abadayimoni, hakabaho no kwizera kw'Imana. Ibi bintu ku kwizera bw'ubwoko butatu, abantu benshi bagira kwizera nk'uko abadayimoni. Zaburi nshya. Nongeye kubasuhuza mwega badukurikiye muri kano kanya. Amazina yanjye nitwa Sageze Pamphile. N'ubundi nagira ngo dukomeze ku gitabo cya Daniel. Uyu munsi turi bwige ku gice cya gatandatu, turebe ibirimo. Ariko mbere ya byose, kuko ibi tugiye kuvuga ntabwo ari ubwenge bwanjye, ahubwo ni ijambo ry'Imana, bityo tugiye kubanza gusenga kugira ngo twinginge Imana ibane natwe muri kano kanya. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye, uruwo gushimwa iteka ryose n'ibyaremwe byose. Dufite impamvu ibihumbi byo kugushima. Cya mbere, urera urakiranuka. Cya kabiri, ushobora byose. Cya gatatu, ubera hose icyarimwe. Cya kane, nta kintu na kimwe kiba hirya yo kumenya kwawe. Nta kintu kibaho na kimwe utakizi, kuko ntutungurwa. Mana, impamvu ni nyinshi. Ndagushimiye kuko aya masaha duhaye ubu buryo. Ndisabiye ngewe ubwanjye kugira ngo mpinduke igikoresho kikugirira umumaro, kandi nsabiye n'uri bubyumve kugira ngo Imana imuhindure imbibe nziza ibibamo ijambo ryayo. Tubisabye twizeye Imana mu izina rya Yesu, amen. Nkuko twabibonye mu bice bitanu bibanza, mu gice cya mbere dusangamo inkuru z'uko abayuda bajyanywe i Babuloni nuko byari byagenze. Mu gice cya kabiri tubonamo Nebukadineza arota inzozi z'igishushanyo gishushanya cyangwa kivuga uko ubwami buzakurikirana mu isi guhera ku ngoma ye kuzageza ku kuzamurwa kw'itorero. Kuko n'ukuzamurwa kw'itorero, kuko n'itorero rizabaho mu gihe cyo muri izo ngoma nk'uko yabivuze. Hanyuma mu gice cya gatatu tuza gusangamo inkuru z'uko abayuda batatu bagambaniwe cyangwa bagiriwe ishyari n'abantu bakabarega ku mwami muri cya kibaye ubwo Nebukadineza ashingaga igisitati. Mu gice cya kane tubonamo Nebukadineza ni inzozi yarose nanone, kandi no gusohora kwazo agacibwa mu bantu akazagarukamo. Mu gice cya gatanu tubonamo ibirori by'abasinzi. Ni ibirori byateguwe n'umwami Berushaza, ahamagarira abantu be kugira ngo bazamufashe kurwanya abamedi bari bateye, ariko muri ibyo birori akoramo amahano, ndetse Imana imuca ku ngoma. Rero twasoje mu gice icyo gice ubwami ingoma zihindutse, ingoma ivuye mu Bakarudaya igiye mu Bamedi, ndetse umwami wa mbere w'Ubumedi icyo gihe twasoje tubona ko Dari yari we wahise wima akaba umwami wa mbere w'Abamedi ku murongo wa 31 w'igice cya gatanu. Ndetse kuri bamwe muri Bibiliya zimwe ni umurongo wa mbere w'igice cya gatandatu, ariko twebwe turacyabifata iyo nkuru nk'iyo mu gice cya gatanu yarangiye. Ubwo uyu munsi tugiye guhera ku gice cya gatandatu ku murongo waho wa mbere kuri Bibiliya zimwe, ariko araba ari umurongo wa kabiri ku zindi Bibiliya. Nk'uko mwibuka twasoza igice cya gatanu ubwami bwa Babuloni busenyutse, himye umwami w'Abaperesi Dariyo, bityo iteka impinduka ntiguha ibihe byiza wifuzaga. Buri musozi wose ugira intambara zawo. Amakuru dusanga muri iki gice cya gatandatu aratugaragariza uburyo mu isi y'abatubaha Imana uko iterambere riza, ariko bagenda barushaho kwanga Imana n'abantu bayo mu buryo bwose bweruye. Ndifuza kubanza gusoma iki gice cya gatandatu cyose nkakirangiza, none tukaza gusubira inyuma nanone muri bwa buryo twatumenyereyemo dusoma umurongo ku wundi, kugira ngo niba uri kugenda ushaka kuba uri kubibona uri mu modoka, ushaka kuba ubibona nta Bibiliya ufite, kugira ngo mbanze ngusomere uko igice cyose kiteye, none tuze kukigarukaho inyuma ariko wamaze kumva ibirimo. Bukeye Dariyo ashaka kugabanya igihugu mu intara 120 ngo azigabire abatware b'intebe bakwira igihugu cyose, kandi abahana abatware bakuru batatu, umwe muri bo yari Daniel, kugira ngo abo batware b'intebe
bajye babashyikiriza iby'umwami ngo umwami adapfirwa ubusa. Ariko Danieli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose. Abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yatsindisha Danieli mu butware, ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa, ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro. Bukeye abo bagabo baravugana bati, nta mpamvu tubonye kuri Danieli keretse tuyibonye mu magambo y'amategeko y'Imana ye. Nuko aba batware bakomeye n'ab'intebe bateranira ibwami, babwira umwami bati, mwami Dariyo nyaguhoraho, abatware bo bakomeye bo muri ubu bwami n'ab'intebe n'ibisonga byabo n'abajyanama n'abanyamategeko bose bigiriye inama yo gushyiraho itegeko ry'umwami n'iteka rikomeye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wowe asabye Nyagasani, ararugunwe mu bobo rw'intare. Nuko none Nyagasani, harya iryo tegeko, hamya iryo tegeko, ushyiraho ukuboko ku rwandiko rwaryo, kugira ngo rye kuzakuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Nuko umwami Dariyo ashyiraho ukuboko ku rwandiko rw'itegeko, maze Danieli yumvishe urwo rwandiko rwashyizweho ukuboko agiwe, kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama 3 ku munsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko asanzwe agenza. Bukeye ba bagabo baraterana baragenda, basanga Danieli asenga Imana ye ayinginga, baravuga bati, baraza bavugira imbere y'umwami ibya rya tegeko rye bati, mbese harya Nyagasani, ntiwashyizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari we asabye Nyagasani, cyangwa ngo asabye ngo azajugunywe mu rwobo rw'intare? Umwami arasubiza ati, narabitegetse koko, nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Baramusubiza ati, ariko Danieli we, wa munyagano w'Abayuda, nta kwitayeho Nyagasani cyangwa iteka washyizeho ukuboko, ahubwo ajya asenga 3 ku munsi. Umwami yumvishe iryo jambo arabarakarira cyane, ashyira umwete cyane kuri Danieli ngo amukize burinda bwira. Babagabo bongera guteranira ibwami, babwira umwami bati, Nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ngo nta tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami rivuguruzwa. Nuko umwami arategeka, bajya kuzana Danieli, bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami yari yamubwiriye ati, Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Maze bazana igitare bagicinga ku munwa w'urwobo. Umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Danieli bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye, akesha ijoro yiraje ubusa, ntibamuzanira n'ibyo bamucurangira, ntiyarushya agoheka. Bukeye umwami yibambura kare mu museso, agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare. Ageze hafi ya rwa rwobo Danieli yarimo, atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro, abaza Danieli ati, yewe Danieli mugaragu w'Imana ihoraho, mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare? Danieli asubiza umwami ati, Nyagasani uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe Nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Umwami ahera ko anezerwa cyane, ategeka ko bakora Danieli mu rwobo rw'intare, Danieli mu rwobo. Nuko bamukuramo, basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. Maze umwami ategeka ko bamuzanira ba bagabo bareze Danieli, babazana n'abagore babo n'abana babo, babajugunya muri rwa rwobo rw'intare, zibasamira mu kirere, zibamenagura amagufwa yabo batararushya bagera muri rwa rwobo. Umwami Dariyo ahera ko yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye isi yose ati, amahoro agwire muri mwe. Nshyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Danieli.
bahindira imishyitsi imbere yayo, kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzasimburwa, kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. Niyo irokora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakijije Daniyeli inzara z'intare. Nuko ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro Muperesi, Daniyeli agubwa neza. Imana ishimwe. Ubwo turangije gusoma aya magambo, ndifuza ko tugenda noneho gake gake tuyatekerezaho, duhereye ku murongo wa mbere no kabiri. Aravuga ngo bukeye, aha ndi ku murongo wa mbere muri Bibiliya zimwe, ukaba ku murongo wa kabiri w'izindi Bibiliya zimwe zitangiza igice cya 6. Ariko twumvikanye ko nidutangira hano, twebwe dutangira ku murongo wa kabiri muri Bibiliya za bamwe, tuwita umurongo wa mbere. Bukeye Dariyo ashaka kugabanyamo igihugu mu intara 120, ngo azigabire abatware b'intebe bakwire mu gihugu cyose, kandi abahana n'abatware bakuru 3. Umwe muri abo batware, umwe muri bo yari Daniyeli, kugira ngo abo batware b'intebe bajye babashyikiriza iby'umwami, ngo umwami adapfirwa ubusa. Aba batware b'intebe 3 dusoreje, urumva habanje kubaho abatware batwara 120 cyangwa intara 120, ariko yongeraho abandi 3 bakomeye. Aba batwara 120 benda gakomera nk'abaguverineri ubundi mu mvugo imwe, ariko aba 3 mu mvugo yacu twabita abakuru b'intara. Bari abayobozi bakuru y'intara, nk'umwami yari yazigabanyije mu gihugu cye, kandi bari bashinzwe ubuyobozi bwose bwo muri izo ntara bayoboye. Bagombaga gukusanya ubutunzi bwose bakeneye, hakiyongeraho amaturo yagombaga koherezwa ibwami, kandi ayo maturo yakusanywaga n'aba batware 3 bandi umwami yashyizeho. Abo batware mu Kigereki, mu mateka y'Abagereki, bakundaga kubita amaso n'amatwi y'umwami. Bano 3 barimo Daniyeli, iyo ugeze mu mateka y'Abagereki usanga bano 3 barakundaga kubita amatwi cyangwa se amaso y'umwami. Hari ijambo twakomeje kumva rivuga ngo umwuka mwiza yari kuri Daniyeli, ku murongo wa 3 kuri bamwe, ukaba wa 4 ku bandi. Avuga ngo ariko Daniyeli we aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose. Ibi ntibikwiriye kugira bitangaza kumva ko Daniyeli yarakunzwe n'umwami bingana gutya, nk'uko twabibonye mu gice cya mbere n'igice cya kabiri. Daniyeli yagaragaye nk'umuntu, icyambere mu gice cya mbere yarize amashuri menshi kandi arangiza afite amanota asumba y'abandi bose biganye. Ibyo bimuha ubwenge bwinshi mu miyoborere. Icya kabiri, no mu gice cya kabiri koko agaragaza uburyo umwuka w'Imana aba muri we cyane, ndetse no mu gice cya 4 ugendeye rero kuri ubu bushobozi n'ubusanzwe Daniyeli abonekagamo, hanyuma hakiyongeraho experience yari afite, kuko Daniyeli muri kino gihe yari arengeje imyaka 60 muri bino bintu by'ubuyobozi hejuru iyo. Kandi uhereye ku gihe yagereye i Babuloni agahita atangira kuba ibwami, ukageza kuri no ngoma ya Dariyo, amateka agaragaza ko Daniyeli ahamaze hafi imyaka irenga 60 muri ibyo bintu by'ubuyobozi. Bivuze ko rwose ibintu by'ubuyobozi Daniyeli yari abizi, ukurikije experience yari afite. Noneho ufashe iyo myaka irenga 60 yabaye ibwami, aba mu bintu by'ubuyobozi, ukongeraho kubaha Imana yari afite muri we, cyangwa se umwuka w'Imana wabaga muri we, byamuhaga kuba umuntu ukora imirimo y'indashyikirwa, kugeza ubwo umwami amubonye akavuga ati uyu muntu numva nanamwegurira igihugu cyose nkurikije uburyo akora. Ariko kandi nk'uko tuza kubibona, turaza gusanga uku kuba atandukanye n'abandi bantu nabyo ubwabyo ari indi ntambara byamukururiye. Abatware bakomeye n'ab'intebe, ubwo abatware bakomeye niba abandi
abatware bakomeye n'ab'intebe ni babandi 120 wongeho babandi babiri na Daniel wa gatatu nibo dusomye ni tuvuga ngo abatware bakomeye n'ab'intebe nibo turaba tuvuze ubwo bari abantu 122 kuko Daniel wa 123 ntarimo bashaka impamvu yose gutsindisha Daniel mu by'ubutwara ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro kuko yari umwiringirwa ntabonekeho n'amafuti cyangwa igicumuro. Ibintu byo kumushakaho impamvu bigaragaza ishyari n'ububi by'aba batware bakuru n'ab'intebe bagiraga Daniel cyane ko tumaze kubona ko byaragaragaraga kandi Bibiliya bivuze amagambo makeya nta nubwo bitubwiye imyaka byamaze kugira ngo rino shyari rigere kuri no rwego. Bityo ururwango rwaterwaga no gukundwa no gukuzwa no kuba ibintu byose abikora neza bikanezeza umwami. Ariko nawe utekereza umuntu aba bantu babi kandi bafite ubutware bwose bashatseho amakosa bakayabura. Sinzi niba ubasha kubyumva. Ntabwo ntekereza ntabwo turakora sondage ngo turebe ikiciro cy'abantu bareba Zaburi cyane mu myaka tuvuge ngo wenda ngo Zaburi rebwa n'abantu baba muri iyi myaka kuva kuri iyi kugeza kuri iyi, ariko nkurikije ibitekerezo by'abantu tubona ko Zaburi kurikirwa n'abantu bakuru cyane. Hanyuma mwese muzi uburyo bwa politike uburyo politike zikinwa. Nimutekereze aba barapolitisiye bakomeye ba mbere bakomeye muri iki gihugu ukuyeho umwami na Daniel, abandi bantu bose bakomeye muri iki gihugu cyari kiyobowe cy'abamedi bose bariteranyije bajya inama bakora ibintu byose bishoboka nyine nk'abapolitisiye mu nyumve neza bafite ubutware mu bya gisirikare mu by'ubukungu no mu by'imibereho byose bari babiyoboye bashaka impamvu kuri Daniel barayibura. Ikintu gikomeye gikomeye Daniel yari umukiranutsi bigaragarira amaso. Ibaza how buri muntu wese ukomeye mu gihugu biteranyije bagushaka impamvu donc bivuze ngo bamuteze n'imitego myinshi ariko biranga. Ibi biratwigisha ko nta gihe cyangwa se umwanya w'ubuyobozi ukwiye kukwanduriza imyambaro ngo nuko wazamuwe mu ntera. Ni ikintu gikomeye kuva mu buzima bwose bwa Daniel intera yose yazamurwagamo. Birakugaragariza ko ikiciro cyose wabamo cyaba igitoya kuko yakibayemo ari impunzi no kuzamurwa kuri uru rwego nta mwanya nta gihe gikwiriye kukwanduza, ahubwo biragukwiriye ko no mu bihe bigaragara ko bigoye ari bukwiye kurushaho kugaragaza neza Imana ukorera uburyo yera. Hamwe hagoye uku kwitoza kubaha Imana ntikuva mu bwinshi bw'ibidukikije ahubwo kuva mu gutumbira Imana yonyine. Ntabwo Daniel yubahisha Imana gutya kubera titira yari afite cyangwa ko aramaze kubona ibintu bimuhagije, kuko n'aba batware bande babiri bari bakomeye ku rwego rumwe ariko umutima mubi wamunzwe n'ubugome na ruswa n'ibindi bintu byinshi. Wenda aka kantu reka nkavugeho. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka usangamo Yesu ahura n'umukoresha w'ikoro witwaga Zakayo wari mugufi. Aya mateka y'abakoresha b'ikoro bo mu gihe cya Zakayo n'ubundi nabo babikomora hano muri no systeme uyu Dario yari azanye y'imiyoborere yo gufata ibihugu ikagicamo intara none ukajya abantu bashinzwe ukababwira ati mwebwe mwikuriremo ayanyu nanjye muhumpa yanjye. Yane magambo umwami yarabatumaga akavuga ati mwebwe wowe intara ngo haye ndayishakamo ubutunzi bungana gutya hanyuma uzarengaho buzaba ari ubwawe. Ni nabwo burya Zakayo yabayemo. Nawe yari umwe muri abo bashefu sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda cyoroshye ariko babaga ari nk'uko wavuga ngo n'abayobozi bakuru mu rwego rusaba imisoro. Sinzi igihugu urimo twege mu Rwanda Rwanda Revenue bari bakuriye imisoro n'amahoro muri ibyo bihugu. Hanyuma uburyo bakoragamo wenda niba umwami yarakubwiye mu mvugo yoroshye ati tuzaye dukura iwawe miliyoni mvuze mu mafaranga muri kino gihe icyo gihe ibihe byabo byinshi bakoreshaga amazahabu babiraga mu butunzi bw'ibintu. Niba umwami akubwiye ati intara uyoboye uzajya mpamo miliyoni 100
wagombaga kuzishaka kandi no kuzishaka mu baturage, hanyuma arenze kuri za miliyoni 100 akaba yawe. Rero abenshi kubera kumungwa na ruswa bakinagazaga abaturage kugeza ubwo nyine ashaka amwe bamutumye kugira ngo nawe aze kurenza ahwaye. Ibyo byatumaga rero badukira abakene bakabanyaga utwabo, abakire nabo bakabavuna bakabasoresha ibihambaye kugira ngo nabo bikungahaza. Ibi rero uyu mutima niwo Daniel yangaga narwanyaga, iza kumuteranya n'aba bagenzi babo kuko adakora muri system nk'iyabo. Nicyo kibazo burya Zakayo yari afite ikibazo cy'uko abo bantu kubera urwango bangwaga mu gihe cy'abaroma ibindi namba na hano system yari gitangira ko abaroma bagiye kuza, system yaramaze gushinga imizi, kandi abaroma n'ubusanzwe bakora ibintu bibi. Niyo mpamvu ingoma yabo niyo kwitonderwa. Niyo mpamvu tugenda tugira ama interpretation atandukanye ku bantu benshi, bamwe babivuga by'ukuri abandi babivuga ku mpamvu z'intambara z'amadini. Burya Zakayo ikibazo gikomeye yari afite, yangwaga n'abantu bose kuko abaroma bicyo bakoraga ntago bakoreshaga abaroma bagenzi babo. Hano tubonye ko Dariyo yakoresheje n'ubundi abantu bari bakomeye bari basanzwe aho. Abaroma bose ko babigenzaga, binjiraga mu gihugu bagata bakubwira bati suppose ko binjiye mu Rwanda, bagatafata abanyarwanda akaba ari bo bagira abo kwaka iyo misoro mu rwego kugira ngo n'ubundi bangwe n'abanyarwanda bagenzi babo. Zakayo niyo kese mubaye burya ngo yangwaga n'abantu bose, kandi bahonanaga ubwoba bw'uko isa yakwicwa kuko babaga bakugambara bakakwica kwanga nabo uwo mwanya bawutwara. Nicyo kibazo, niyo kese yari ibaye hano ikomeye kuri Daniel. Hari ahantu twasomye ku murongo wa 5 avuga ngo bukeye abo bagabo baravugana bati nta mpamvu tubonye kuri Daniel cyese tuyibonye mu magambo y'amategeko y'Imana. Ibi bintu bivuga ngo nta mpamvu tumubonyemo, bivuze ngo ubwo nta mpamvu tuyibonye reka tuyishakire mu mategeko y'Imana ye. N'ubusanzwe nibwo buryo bwa politike busanzwe bubaho hirya no hino, niyo tera amafilme tubona ko iyo bakubuzeho icyaha barakiguhimbira byanze byemeye, kandi bagashaka n'ibimenyetso by'uko kiri bugufati aho isi igeze mu iterambere. Murabona mwumve nimubona abantu baba babigurya ku buryo bashaka kuguhimbira icyaha utakoze, bakanabihimbira ibimenyetso rwose, bagafata n'amaraso yanjye bakayasiga ahantu hari bukorerwa ibimenyetso, bari bushakira ibimenyetso ku buryo bari bubone DNA yanjye bakabona Pamphile niwe wakoze ibi. Naba barabikoze, ni hano byatangire cyane, barabishakashatse bashaka ahantu bari bushakira Daniel bakibuza ati none katumugere mu Mana. Ubuhemu busanzwe mu bayobozi ni bubi busanzwe, n'ubwa kera ntabwo ari ubwa vuba, kandi nta kundi bagombaga kubigenza kuko nyine bari babi. Umwanditsi w'imigani avuze ngo umubi ntatora agatotsi atagize uwagusha. Niyo mpamvu bavuze ati nta kundi reka tumugeye ku Mana ye kuko bigaragara ko ari ndahemuka kubijyanye n'Imana ye. Ahandi hantu hose ibindi byose bamushakiramo ibyaha ntibyakunda, ubwo rero ari ndahemuka ku Mana reka tumushakire. Bigaragara rwose ko bafashe igihe gihagije cyo kumwigaho bikomeye kugeza ubwo bamenye neza ko ibyaha n'amakosa n'andi manyanga yose akorwa n'abantu badashobora kubitegeramo Daniel, kiretse bamutegeye mu buryo akunda Imana ye, kandi bakaba banazi neza ko adashobora guhemukira Imana ye uko byagenda kose. Bityo ubwo bagombaga guhera kuri uko kumaramariza kudahemukira Imana we babishakamo impamvu. Ubwo rero byasaga nko kubaza Daniel iki kibazo bati ese Daniel ni iki gifite agaciro imbere yawe gikomeye kuruta ibindi? Nukuramya Imana cyangwa nukurokora amagara yawe cyangwa ubuzima bwawe? Ni cyo kibazo gikomeye gisa nk'icyageze imbere Daniel agombaga gusubiza. Umbwire ngo wowe kikugezeho wagisubiza gute? Kubaha Imana niko gukomeye mu maso yawe, cyangwa kwirengera cyangwa gukiza amagara yawe, gukiza ibyawe n'ibyo utunze? Nicyo kibazo gikomeye kuko niyo challenge Daniel yahuye nayo. Kwari uhitamo kurekera kubaha Imana akabanza akaramya umwami, cyangwa se akemera agapfa, kuko nibyo bibazo bikomeye yarahuye nabyo. Umurongo wa 6 haravuga ngo nuko abo batware bakomeye n'ab'intebe bateranira ibwami babwira umwami bati mwami Dariyo nyaguhoraho, abatware bakomeye bo muri ubu bwami n'ab'intebe n'ibisonga byabo n'abajyanama n'abanyamategeko bose bigira inama yo gushyiraho itegeko
ry'umwami n'iteka rikomeye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose cyangwa umuntu wese atari wowe asabye Nyagasani azajugunywe mu rwobo rw'intare. Aha hantu kakomeje gusoma ijambo ngo bose ni ikinyoma, kuko bose Daniel ntarimo muri bano batware bakomeye bakuru bakomeye batatu, Daniel ntarimo. Niyo mpamvu iri jambo bose ibi nta kindi uretse gukabya nk'abatware kugira ngo bemeze umwami uko abatware bose babikigikiye. Nyamara Daniel nta gakuru namba yari abiziho, kandi ari umwe muri ba batware batatu bakomeye. Igitekerezo hano ni uguha umwami hano kumubwira ngo tuguhaye twatoye itegeko. Iri tegeko batoye ryasaga nk'igitekerezo kivuga ngo umwami akwiye guhabwa ubutware bwose nk'ubw'Imana. Aho umwami nimvuga umwami wumve nanone systeme y'imitegekere y'isi, wumve ubutegetsi bw'isi, kuko Bibiliya yanditse mu buryo bujimije, yanditse mu buryo bubiri, yanditse mu buryo bw'umubiri umuntu wese yasoma akayumva, ariko kandi kari nafite n'indi mvugo y'umwuka, umwuka wera ari we uyumva neza akayidusobanurira twebwe. Niyo mpamvu ibisomye nta mwuka wera ufite ntabwo byumva. Rero igitekerezo cy'iri tegeko ryasaga nk'irivuga ngo umwami nyine akwiriye kwegurirwa ubutware bwose nk'ubw'Imana, nk'ubutware Imana ifite mu ijuru umwami nawe abugire, ariko no ntabugire hano, abugire mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Mu yandi magambo, ubutegetsi bw'isi bube bufite ubutware bwose nk'ubw'Imana, bwo kuba bwahindura ibintu, bwo kuba bwasengwa, bwo kuba bwakwica ubushake, mbese bwo kuba bwakora ibintu byose nk'iby'Imana ifite isanzwe yihariye, kandi akabikora mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu hazemo n'ibyo gusengwa. Iri jambo twasomye ngo itegeko ry'umwami n'iteka rikomeye, muri rusange ukurikije amahame rusange y'abapagani, umwami yafatwaga nk'umwana w'Imana cyangwa se uhagarariye imana zabo, ariko hasi Imana nkuru cyangwa Uwiteka, kuko ntayo bari bazi, bari bafite imana zabo. Batekerezaga rero ko umwami ari umwana w'Imana. Niyo mpamvu imico myinshi yaba y'Abanyegiputa n'ibindi byinshi muzagenda mubisangamo, ndetse akaba n'umutware wa byose. Kubw'ibyo buri gihugu cyose cy'abapagani cyagiraga uburyo bwacyo bwo gusengamo, ariko kuri iyi nshuro ho abatware basabaga ko hadakurwaho iryo hame ryo gusenga muri ubwo buryo busanzwe. Ariko noneho kuko Dariyo ari we mwami mukuru nyine, nk'uko twabibonye mu bice bya mbere banza, ndetse nuko Imana yarabibwiye Nebukadineza nanabisobanura na Daniel mu gice cya 7 tuzabibona. Izi ngoma uko arenye, ingoma ya Babuloni, y'Abamedi n'Abaperesi, y'Abagiriki n'Abaroma, ni systeme y'imitegekere y'isi yabaga iyoboye isi yose. Noneho rero ubwo umwami Dariyo ari we mwami mukuru kandi akaba ari nawe uyoboye isi, yari akwiriye icyubahiro cy'umwami w'abami, akaba nakwiriye rero kuba asenzwe, yakubahwa nk'Imana nkuru zizinde. Kuko niba buri mwami w'igihugu wese afatwa nk'umwana w'Imana, Dariyo rero we ayoboye isi yose akwiye kuba noneho nta wundi wasengwa, ahubwo akwiye kuba nk'Imana nkuru kuzindi. Bityo rero ibi bisa nkaho atari akarengane keruye k'idini, ahubwo icyari kigambiriwe yari Daniel wenyine mu mpamvu za politike, ariko binjizamo igisa nk'idini, ariko ikigambiriwe mu by'ukuri ntabwo ntabwo twabyita nk'akarengane k'itore mu mvugo y'uyu munsi, oya. Ahubwo nubwo Satani ashobora gufora umwambi umwe, ariko akarasa imyambi, gufora umuheto umwe akarasa imyambi myinshi. Hano umuheto wari ushowe wari impamvu ya politike, ariko ushobora no kurasa imyambi myinshi yagera no ku bandi bantu, nubwo cyane impamvu ya politiki kikaba kinjiye no mu mpamvu y'idini. Ku murongo wa 8 ngo nuko noneho Nyagasani hamya itegeko ushyiraho ukuboko ku nyandiko yaryo, kugira ngo rigiye kuzakuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Iri jambo ngo amategeko y'Abamedi n'Abaperesi ntavuguruzwa, ibi birerekana ko ridakuka, kuba itegeko ridakuka cyangwa icyo umwami avuze kidasubizwaho nta wakivuguruza.
kuko nyine nk'uko twabibonye haruguru mu mico yabo bafatwaga nk'imana, bityo ntibibeshya. Kugira ngo wumve neza uburemere bw'ibi bintu, ibuka neza ibyo dusoma mu gitabo cya Esiteri. Ubwo mbibutse ko ibi bintu aha turi muri Danieli ni mbere, nubwo atari ko Bibiliya yubatse, kuko Bibiliya ntabwo yubatse mu buryo bw'ikronologique, ntabwo yubatse mu buryo bitabo bikurikirana igihe byabereyeho. Igitabo cya Danieli muri turi muri page za 830 ku bafite Bibiliya zo muri 93, ariko igitabo cya Esiteri cyo kiri inyuma muri za magana, kuko igitabo cya Esiteri kiri munsi kiri muri za 400 na za 470 gutyo. Urumva ko wagira ngo igitabo cya Esiteri nicyo kibanziriza cya Danieli. Oya, ahubwo cya Danieli nicyo kibanziriza cya Esiteri, nuko muri Bibiliya babitondetse kuriya. Abanditse Bibiliya, abahinduye Bibiliya bayivana mu ndimi yarimo bayizana mu Cyongereza no muri izi ndimi dufite uyu munsi. Bityo rero kugira ngo ubone gukomera kw'itegeko ryabo, ibi bintu byari biruherekane, kuko no mu gihe cy'Abahasi wa mbere, mibitse ko Bahasuwerusi babayeho ari benshi, ntabwo ari umwe, ariko Ahasuwerusi waje gushaka Esiteri nk'umwamikazi mu gice cya mbere cya Esiteri ku murongo waho wa 19 niho dusangamo kwivumbura kwa Vashiti, ndetse n'itegeko n'iteka ryaciwe ko Vashiti bikwiye gukorerwa Vashiti. Ndetse no mu gice cya 9 cya 8 ku murongo wa 8 gutyo nibwo tubona ko umwami nanone yaje kuvuga ati namwe nimwandikira indi teka. Bivuze ko amategeko y'aba bami baba Mede n'Abaperesukuni byari biteye icyo umwami avuze cyafatwaga nk'ikimana ivuze ntikivuguruzwa. N'uyu munsi hari amasystem abantu bagenda bahimba gutyo, ugasanga umuntu yigize nk'imana, ibyo avuze ntikivuguruzwa. Nuko umwami ashyiraho ukuboko kwe, aha gushyiraho ukuboko kwe bisa nk'aho abagamba icyo bashakaga bakigezeho. Itegeko nk'iri ni akaga gakomeye ku mwami ashyizeho iri tegeko kandi ridakuka, ntabwo n'umwami ubwe ntivuguruzaga, kuko yibeshya akivuguruza yabasuzuguye Abamedi n'Abaperisi bose, kandi umwami abarabahagarare ko ntabasimbura. Iri rero tegeko ko umwami ashyizeho ukuboko kwe ryari ishyano rikomeye, n'akaga gakomeye ku muntu wubaha Imana cyane nka Danieli, kuko byavuga ngo naramuka ryubahirije azaba atakibashije gusenga Imana ye, kandi nataryubahiriza azaba agomeye umwami wamugize cyangwa se wamugiriye neza wanamuhaye iyo ngoma, ubundi nta kintu cyagomba gukorwa. Danieli yagomba guhita yicwa. Maze Danieli yumvise urwandiko yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko agiwe, kandi amadirishya y'inzu ye yarakinguye yerekeye Yerusalemu. Akomeza gusenga apfukama 3 ku munsi, asenga Imana ye akayishimira nk'uko yarasanzwe abigenza. Kuri uyu murongo wa 10 kuri bamwe ngo 4:11 hari amagambo nifuza ko dusoma agaragara mu gitabo cy'ingoma cya 2, ibyo ku ngoma cyangwa se ingoma za 2, bitewe n'imvugo wakoresha zose ngiye ndazemera, ntabwo nzirwanya. Hari abantu bazirwanya ingoma za 2 kuva ku ingoma za 2 ibice 6 umurongo duhere ku murongo wa 38 dusome na 39 gusa, kuko ni inkuru ndende, ariko ndashaka kuvugamo dukeya. Haravango niba kugarukira n'umutima wose n'ubugingo bwabo bwose bari mu gihugu bari baranyagiwemo ari abanyagwe ari imbohe, bagasenga berekeye igihugu cyabo wahaye basekuruza n'umurwa watoranyirije n'inzu nubakiye izina ryawe. Ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru, ari ryo buturo bwawe. Ubabarira abantu bawe bagucumuyeho, ubakiranurire ibyabo. Aya ni amagambo Salomo yavuze ubwo yaramaze kubaka inzu y'Imana, bari kuyitaha ku munsi wo gutaha ku mugaragaro inzu y'Imana. Salomo yavuze amasengesho menshi, kandi ikintu kimenyetso gikomeye, buri sengesho ryose Salomo yasenze uwo munsi Imana araryemeye, ndetse mu kimenyetso yaje gutanga urusengero rwuzuyemo umwotsi nk'ikimenyetso cy'uko Imana yemeye ayo masezerano bagiranye.
hanyuma rero Daniel yarajyanywe i Babuloni kandi n'inzu y'Imana arasenywe, ariko agahora yibuka aya magambo cyangwa amasezerano Imana yagiranye na Isiraheli umunsi hubaka urusengero, ko Imana yavuze ati ntacyo ndabyemeye ni mundakaza nkabatataniza mu bihugu bitari bimwe, aho muzajya nimusenga mwerekeye hano ino nzu yahoze. Nibyo Daniel yakoraga hano, kuvuga ngo yasengaga yerekeye Yerusalemu. N'uyu munsi hari abantu benshi bagisenga muri bene ubwo buryo, nta handi nyine ni ibi Daniel uku gusenga nta kindi kwabaga ni ukwibuka cyangwa se gusengera mu ndahiro y'Imana. Ni byiza cyane gusenga mu mvugo y'Imana. Abarakora turabikunda cyane, akavuga ati Mana nshingiye ko wavuze gutya na gutya, nshingiye ko wagize gutya na gutya na gutya na gutya, nanjye nkoze ibi. Urumva ni bimwe Dawidi yateye Goliyati mu izina ry'Uwiteka, Imana Isiraheli yasuzuguye. Rero naha nawe Daniel yasengaga mu ndahiro y'Imana yarahiye Abisiraheli. Nicyo gitumye mbihuza ibi bintu. Ibi rero bisanzwe yavuze nkuko yari asanzwe ibi abigenza. Ibihe bisanzwe byo gusenga kwa Daniel byari bizwi kandi byari ntakuka, ndetse niyo haba ibikangisho by'urupfu ntibyashoboraga kubuza Daniel yaramaramaje, ndetse ni nayo mpamvu afatwa nk'umunyamasengesho mukuru. Mu mvugo nyinshi no mu byigisho byinshi abantu bigisha, Daniel agaragara nka perezida wa groupe zose z'amasengesho zibaho, kuko yaramaramaje asenga gatatu ku munsi gahoraho kadahinduka kandi katakurwa n'ikiza n'ikibi. Byane magambo Daniel akize yasenga, akennye yasenga, yishimye yasenga, ababa yasenga. Ni nayo mpamvu Imana igenda imuvugaho nk'umunyamasengesho. N'inshuro nyinshi Imana igenda imugarukaho nk'umunyamasengesho mukuru. Ku murongo wa 12 kuri bamwe ubwo ni 11 ku bandi, bukeye ba bagabo baraterana baragenda basanga Daniel asenga Imana ye ayinginga. Byumvikane n'ubundi nkuko twabivuze, target yari Daniel, ntago target yari idini. Oya, target yari Daniel. Bahise bajya kureba Daniel avuga ati turebe ko yabiretse. Ibi rwose nibyo bari biteze nk'impamvu yabasha kumwikiza, nkuko umugambi wabo wari uri. Baragomba kumufatira mu masengesho. Ku murongo wa 13 baraza bavugira imbere y'umwami ibya ryategeko rye bati, mbese harya Nyagasani ntiwashyizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese agira icyo asaba Imana yose, cyangwa umuntu wese atari wowe asabye Nyagasani ngo azaje kumwe mu rwobo rw'intare? Umwami arasubiza ati, ntarabitegetse koko nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abaperesi ko atavuguruzwa. Ibi bintu kuza kubwira umwami aya magambo, rwose aha bari bemeje umwami pe, bashaka kumwibutsa ko ibyo bintu ari wabikoze, kandi babonaga nta buryo umwami ashaka kuvumbura umugambi wabo, kuko niyo mpamvu abanje kumutegesha ino mvugo. Naho umwami kubera ko yarabizi neza ko ari amategeko y'Abamedi atavuguruzwa, kandi umwami ntiyarazi umugambi mubisha uri inyuma y'ibi bintu. Ku murongo wa 13 kuri bamwe kuri 14 ku bandi baramusubiza bati, ariko Daniel we wa munyagano w'Abayuda nta kwitaho Nyagasani, kandi iteka washyizeho ukuboko aho, cyangwa iteka washyizeho ukuboko, ahubwo ajya asenga gatatu ku munsi. Uku kubanza kumusobanura neza bagaragaza Daniel nk'umunyagano, nk'aho ari umuntu wo mutari no muri icyo gihugu, n'ubundi kwari ukwibutsa umwami ko n'ubundi uyu ntaho bahuriye, ari no mpamvu atubashye itegeko ry'umwami. Nyine ni bwa bwoko koko ubusanzwe ntibyashoboka ko Daniel yubaha umwami n'itegeko ry'umwami kuruta uko yubaha Imana. Ntabwo byashobokaga uko byari kugenda kose. Ariko kandi ibi ntiyabikoreshejwe nuko atari ubwoko bumwe, meze Imana magambo atari umumedi ari umuyuda. Ntabwo icyo bimuteye, ahubwo bitewe n'ukubaha Imana. Kuko aha ntabwo abandi bayuda bose bakoze nk'ibi Daniel yakoze, kuko ni ibisanzwe ko abantu bose bashobora kwitwa abana b'Imana cyangwa ubwoko bw'Imana, ariko batayubahiriza kimwe, ahubwo bamwe ari ubwoko bw'Imana ku izina. Umurongo wa 14 kuri bamwe bane 15, umwami yumvise iryo jambo kuko bavuzemo Daniel, arabarakarira cyane
ashyira umwete cyane kuri Daniel kugira ngo amubakize uburinda bwira, bivuze ngo nta kimwe amatakoze agerageza kurinda Daniel, kuko umwami yakundaga Daniel nko twabisomye mu mirongo ya mbere. Kandi bakivuga ibi, umwami Dariyo nibwo yatahuye imigambi yabo ko bamuteze umutego wo kumusinyisha itegeko n'iteka ngo babone uko bikiza Daniel, bityo kwibuka ko bigiye gutuma Daniel yicwa kandi yari umukozi w'umwizerwa kandi w'umunyamurava, biramurakaza. Ikindi gitangaje cyaba cyaramuteye kurakara bingana gutya nuko yatekereje ko yohejwe, mbese abantu bameze nk'abamukinnye mu mvugo y'ubu, bamukinnye imitwe, hanyuma ubusazi cyangwa ubugome bwabo bugaragaza umwami nk'umusazi. Kuko urumva abantu bapanze umugambi mubi, ariko kuko utari bugira imbaraga utawugiyemo, yisanga noneho ameze nk'aho bamukinishije nk'umusazi, nk'utagira ubwenge mu yandi magambo. Ibi nabyo ubwabyo byagombaga kumurakaza. Ku murongo wa 15 cyangwa 16 kuri bamwe babaga bongera gutera, kuko umwami urumva yakoze ibishoboka byose, aragoragoza burinda bwira iteka ridaciwe cyangwa Daniel atishwe. Ariko babaga bongera guteranira ibwami babwira umwami bati, nyagasani umenye ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ngo nta tegeko cyangwa iteka ry'umwami yahamije rivuguruzwa. Bivuze ko noneho ikibazo umwami nawe atangiye gutega ubwoba, kuko babona atari gukora icyo bashakaga, kandi buri ntambwe n'ijambo ryose bavugaga bashaka kumwereka ko nawe ubwe agengwa n'amategeko. Ku murongo wa 17 ne kuri 16 kuri bamwe, nuko umwami ategeka ko bajya kuzana Daniel bamujugunya mu rwobo rw'intare, ariko umwami yari yamubwiye ati, Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Kuko mu yandi magambo nta yandi mahitamo umwami yari afite. Kandi kuva kuri uyu murongo wa 16 kuri bamwe no kuri 17 kugeza ku 20 tugiye gusoma, hagaragaza umubabaro w'umwami n'umuhangayiko, ariko ntihatwereka uburyo Daniel yigeze yagira ikibazo na gitoya, kuko Daniel ibi yabikoze azi neza ibiri bumubeho n'ibiri bukurikire, ariko kwizera yari afite, yumvaga kutamwemerera guhangayika no kugira ubwoba. Rero tugiye gusoma iyi mirongo wenda ari myinshi, twumvemo inkuru zirimo, no twongeye tuyisesengureho nyuma tuyivuyeho. Maze bazana igitare bagicinga ku munwa w'urwobo, umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Daniel bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye, akesha ijoro ye yiraje ubusa, ntibamuzanira ibyo kumucurangira, ntiyarushya goheka. Bukeye umwami yibambura kare mu museke, agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare. Ageze hafi y'urwo rwobo Daniel yarimo, atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro abaza Daniel ati, yewe Daniel mugaragu w'Imana ihoraho, mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare? Reka manze mvuga kuri urwo rw'intare. Uburyo urwo rw'intare rwari ruteye kugeza ubu nta nyandiko n'imwe yizewe yo muri icyo gihe igaragaza uko rwari ruteye neza. Inyinshi ziriho ubu ni ibitekerezo bigenekereza byenda kushushanya uko rumeze. Bamwe bati rwa rwobo ku buryo usukamo ariko nyine wanagamo, abandi bati wari nk'umwobo mbese ucukuye mu mukingo gutya intare zibamo hirya iriya mu buvumo nk'uko zisanzwe ziba hirya mu buvumo. Ariko kandi ibyo byose ntabwo bihura n'uko Bibiri irusobanura nk'uko tugiye kubibona. Hanyuma bazana igitare bakingaho. Urumva ko uru rwobo ruramutse rubaye rumeze nk'ubuvumo nyine, kwa kundi ari umwobo ucukuye mu kimeze nk'umukingo mu rukuta ukomeza hirya iriya, gukingaho gutya byakoroha birumvikana. Ariko kandi nituza kugera hirya ukuntu intare babajugunye intare zikabashwanyaguza bataroke bagera hasi, nanone runzira kutwumvisha ko urwobo nanone rumeze nk'urucukuye intare zibamo hepfiriya hasi. Niyo mpamvu kandi ikibazo gikomeye, nta nyandiko n'imwe nizi zigenda zigaragaza zagiye zivumburwa mu nzu ndangamateka y'Abakarudaya ndetse n'iz'Abamedi, ntabwo zigaragaza ukuntu urwobo rwarucukuye neza mu by'ukuri ngo vuga ngo rwaruteye gutya ngo tube dufite igihamya
cy'uko rugaragara. Hanyuma uku gukingaho iki gitare bisa nkaho bwari uburyo bwo kugira ngo inshuti za Daniel zitaza kumwiba, kuko umwami ubwe yateyeho kashe. Hanyuma n'aba batware bande bose buri wese agenda ateraho kashe ku buryo bitari bworohere uwo ari we wese kuba yaza kwiba Daniel agateraho amakashe, ntiyari buzabone za kashe zose. Niyo mpamvu buri wese yashyize ikimenyetso nk'ikintu kivuga ati turamwemeje nta wamuvanamo. Ku murongo wa 19-20 nta mpamvu yo gushidikanya kuri uku kuntu umwami yari ahangayitse abuze amahoro, kuko yari asanzwe akunda Daniel kandi azi neza ko Daniel yahohotewe, mbese mu yandi magambo azize agatsi. Ariko Imana ishimwe ko yakije Daniel. Nubwo byari bimeze gutya, umwami yari agifite ibyiringiro ko Imana ya Daniel. Ibi bintu rero niho aho hantu abarokore dukwiriye kwitondera. Hari abantu bagira kwizera kuri munsi y'uko abadayimoni. Abantu benshi biringira, kuko n'uyu mwami yarafite kwizera ko Imana yakiza Daniel iminwa y'intare. Ntabwo nzi niba mwumva uko kwizera ukuntu kungana, ariko uku kwizera ntabwo ari ukwakiza umwami. Ikintu cyo mukitondera. Bibiliya igaragaza ubwoko butatu bwo kwizera. Habaho kwizera itorero twahawe rimwe cyangwa abera twahawe rimwe kudukiza. Habaho kwizera kw'abadayimoni, hakabaho no kwizera kw'Imana. Ibi bintu ku kwizera ubwoko butatu, abantu benshi bagira kwizera nk'uko abadayimoni. Kubera iki? Yakobo yandika yagaragaje ko abadayimoni bizera ko Imana ari imwe iriho kandi izahana inkozi z'ibibi, ndetse ngo niyo babyibutse bahinda imishyitsi. Ibyo bintu uko byibuka barabizi rero ko no kwizera abadayimoni babizi. Bizera ko Imana iriho ari imwe, yera ikiranuka, yaremye ijuru n'isi kandi izaca imanza. Ibyo bintu ngo niyo babyibutse bahinda imishyitsi. Ibi rero n'uyu Dariyo yari abyizeye ko Imana ishobora byose yabasha gukiza Daniel mu rwobo rw'intare, intare ntizimurye. Ariko mwene da, ugira kwizera kungana gutya? Wowe urakugira? Izi ntare wizibona nk'inyamaswa zo mu ishyamba, ahubwo zibone nk'ibibazo uhura nabyo muri ubu buzima. Ese koko kwizera ufite kukwemeza ko Imana ishobora byose yagutambutsa muri ibyo bintu? Ubaye ufite kwizera ntabwo wakora ibyaha nk'ibyo ukora uyu munsi, kuko kubera kutagira kwizera nibuze gushyitse nk'uko kwa abadayimoni. Mwitonde, kuko navuze ngo abantu benshi bagira kwizera kuri munsi y'uko abadayimoni. Ahubwo uramutse ufite kwizera ko nibuze kungana nk'uko kwa Dariyo, ntabwo wakwemera gupfukamira ibyo upfukamira. Ntabwo wakemera gutakaza ubunyangamugayo. Yobu yaravuze ngo kugeza ubwo nzapfa, gukira uko kwanyenda gukomeje sinzikura ku bunyangamugayo. Ariko kubwo kutagira kwizera Imana muri bene uru rwego, benshi bahinda umushyitsi, bahindishije umushyitsi n'itaka, bateye ubwoba, ahubwo bagakubahuka Imana. Ariko Yesu yaravuze ngo mujye mutinya, wakwica umubiri n'ubugingo byose akabera Gehinomu. Dariyo yarafite kwizera gukomeye, yizera Imana, ariko kudashyitse kutamugeza ku gakiza. Iki nacyo mukitondera, kuko kwizera abera twahawe kudukiza nabwo ni ikindi kintu, ni urundi rwego rwo kwizera. Kwizera nanone kw'Imana, ibyo sibyo nigamije kuvuga no gushaka kuvuga ko uko kwizera kwaba mu byiciro bitatu. Dariyo yaje avuga ati Daniel, Imana ukorera ese yabikoze? Kuko yari abizi ko iyo Mana yabikora. Imana ni ishimwe. Ku murongo wa 21 kuri bamwe ubwahandi ni 22, Daniel asubiza umwami ati, Nyagasani uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe Nyagasani ntacyo nagucumuye. Aha mu busobanuro bw'abantu byo twita Bible commentary harimo, cyangwa se n'ibitekerezo by'abantu, harimo bishata bati intare zahise zisasa umigara Daniel araryama. Icyo bikora Bibiliya itubwiye ko marayika araje azifunga iminwa.
kandi twumvikane, uko kuzifunga iminwa ntabwo yaje ngo azibwiye ngo nimufunge iminwa, oya, ahubwo yazifunze iminwa. Mu yandi magambo, amahitamo yazo nk'intare zagombaga kumurya, ariko haza itegeko marayika arazifunga iminwa. Mu yandi magambo, azibuza kuba zamurya, ariko zo zabishakaga, gushaka kumurya zarabishakaga. Ariko Imana yohereza ubutabazi. Ikintu gisekeje, uzi ko nta mugozi ufunga hano, nta mapingu cyangwa umunyururu marayika akoresha afunga hano, ahubwo itegeko ry'Imana rishobora gufunga ikintu umunwa, kandi nta munyururu ugifunze ugaragara mu mwuka ziba. Hari ijambo Daniel akoresha avuga ngo nabonetse mu maso y'Imana nta cyaha mfite. Iri jambo ndashaka kwisobanuraho gato, kuko aha mu zindi ndimi ntibakoresheje ijambo icyaha nk'icyaha, ahubwo bakoresheje ijambo umwere. Mbese ubwo yaravuze ati nabonetse mu maso y'Imana ndi umwere. Iri jambo umwere cyangwa kuba nta cyaha afite, ntabwo hano bavuze ngo ni sinless, nta cyaha, kuko kuba nta cyaha afite bitandukanye no kuba ari umwere rwose. Kuba ari sinless bitandukanye no kuba ari innocent cyangwa innocent mu gifaransa, kuko mu mpande zombi yagaragaye ibi jambo sinzi mvuze ryumvikanye. Kuba ari umwere bitandukanye no kuba atakoze icyaha, kuko kugira ngo wenda reka ibisobanuro gatoya mu mvuga y'amategeko, kugira ngo njyewe mbe umunyacyaha nuko habonetse icyo nakoze kishe itegeko, nkabona n'ukinshinza, ari no mpamvu nkihanirwa. Ariko kuba ndi umwere ntibivuze ko nta yandi makosa n'ibindi byaha nakoze, ariko ntafite ubinshinza. Niyo mpamvu nshobora kujya mu rukiko bavuga ati uyu muntu yakoze viole, noneho kuko viole nayikoze mbona n'uyinshinza. Viole ishobora kuba mu buryo bwose, bwaba kuviyora umuntu twahuye, twaba kuviyora ibintu byinshi. Ariko nshobora kuba, murabizi abantu batwara imodoka mu muhanda ukora amakosa menshi mu muhanda, ariko iyo nta ubonetse abigushinza ntabwo bakwandikira. Ariko iyo polisi kubonye nabi, ikubonye uko zikosa, bahita bakwandikira. Mu by'ukuri si uko kuba wagenze mu muhanda nta makosa wakoze, yani magambo nta byaha wakoze, birahari wabikoze. Hari aho warengeje umuvuduko ariko nta cyuma cyagufashe, niyo mpamvu apareni kubona izaguforotora, nta mupolisi wakubonye. Icyo gihe rero umera nk'uri umwere, kuko watashye mu rugo nta contravention n'imwe ufite. Ariko si uko utari we, ahubwo nuko ibyo wakoze nta wagaragaye uko bigushinza. Rero Daniel yabaye innocent cyangwa yabaye umwere mu mpande zombi imbere y'umwami Dariyo, kuko atateshutse ku nshingano ze nk'umugaragu gukorera neza se shebuja. Mu by'ukuri Daniel we yarazi ukuri neza ko iri tegeko ritabayeho nk'irishaka kugaragaza abagomera umwami, ahubwo nk'iryashaka kumwicisha. Daniel wibi narabizi neza, kandi Dariyo nawe yabimenye nyuma y'uko abonye ko bashakaga Daniel. Kandi nanone Daniel yari umwere imbere y'Imana, kuko atanze kwizera Imana ngo akomeze ngo areke kuyisenga, ahubwo yakomeje kuyisenga, ntiyite ku iterabwoba yari yashyizweho. Ku murongo wa 24, ubwo kuri bamwe bashaka ko wa 23, umwami ahera ko aranezerwa cyane, ategeka ko bakura Daniel mu rwobo, nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. Maze umwami ategeka ko bamuzanira bagabo bareze Daniel, babazanana n'abagore babo n'imiryango n'abana babo, babajugunya mu urwo rwobo rw'intare, zibasamira mu kirere, zibamenagurana n'amagufwa yabo, batararushya bagera muri rwa rwobo hasi. Bene ndashaka dutekereze kuri kano kantu gatoya. Abantu batekereje kurega Daniel dukurikije imibare twabonaga, niyo basa nk'bo batangaga, bari abantu barenga 122, kuko bari abatware b'intebe n'abatware bakomeye n'abagaragu babo
n'abajyanama babo twabisomye. Bivuze ngo bari abantu benshi pe, ndetse tukatonye kuvuga ko barengaga muri za 200 na, kuko niba njyewe ndi umutware w'intebe nkazana n'umujyanama wanjye, ubwo tubaye babiri, babanije na 22 n'itwakokare babaye 120, babaye 244. None tushyiraho n'abagore babo, buri wese n'umugore we, none tushyiraho n'abana. Urumva ingana y'abantu kunari benshi. Nicyo gituma dukwiye kwitondera izi mvugo za iki gitabo cya Daniel giteye ubwoba. Noneho izi ntare murumva zaranganaga gute? Kuko izi ntare abantu zigiye kurya, reka tutekeze ko buri muryango havuyemo abantu 4 gusa. Ubwo havuyemo umutware mukuru cyangwa w'intebe, hazana n'umugore we, hazana n'umwana we, hazana n'umujyanama we. Se bane dufashe bonyine 4. Hitukuba nuko izi ntara zari 120, ubwo babaye abantu 480, tukongeraho babandi 2. Noneho utekerezo izi ntare zari umubare w'izo nawo wari zingahe, ku buryo intare zitazashwanyaguza bangana. Urumva na abantu benshi hafi 500, hafi 500. Ese wajya gutekereza ko uyu mubare w'abantu ngana gutya? Ariko Bibiliya tubwiye ngo intare, bivuze ngo zari nyinshi cyane, zibashwanyaguza bakiri hejuru, batararushya bagwa hasi, zibamenagura amagufwa bose, zirabarya zirabamara. Ibi bintu wenda ngarutse inyuma gato, ibi bintu byo kuba umwami yahamagaje aba batware n'abakuru b'intebe n'abagore babo n'abana babo, ibi wari umuco w'Abamedi n'ubundi niko bari bateye, kugira ngo birinde inzika z'uruhererekane uwagomeraga umwami bamuremburiraga mu mizi. Niyo mpamvu icyaha cyabo Bibiliya yigaragaza ko amateka mu Bisirayeli icyaha cyari gatozi, nkuko Mose abivuze, ndetse na Ezekiel yarabihanuye, aravuga ngo icyaha cy'umuntu ni gatozi, niba nyine nacumuye ubugingo gukora icyaha n'ubwo buzapfa, niko Ezekiel we yavuze. Kandi na Bibiliya igaragaza ko icyaha cyari gatozi mu mategeko ya Mose. Ariko mu Bamedi bose uko byari bimeze, mu rwego rwo kwirinda ko ubwo mpemukiye uyu azabiraga abana be bakazankora revenge, bakurimbiriraga mu mizi kugira ngo birinde icyo kintu. Aha hantu ngo intare zabasamiye hejuru, hari ikindi kintu natekereje gikomeye. Bigaragara ko marayika w'Imana yari Imana yarohereje mu rwobo kurinda Daniel amenyo y'intare, yasohokanye neza na Daniel. Ubwo Daniel avaga mu rwobo, maze intare zisubirana kamere yazo y'ubutare yo kuryana no kurya abantu, kuko hari hinjemo abantu atariho uburinzi bw'Imana, niyo mpamvu zabakoreye ibi bintu. Ariko ubundi Daniel yajya mu rwobo rw'intare, Imana itazipfutse umunwa, zari mu murye bingana gute? Uzuko urumva zari nyinshi, kandi Daniel yari umwe, zari kuba zanamumize kare muri tanavuga. Ariko uburinzi bw'Imana buteye ubwoba. Uhumure, Imana ntizatuma umuntu w'intungane, ku muririmbyi umwe yaririmbye ku murongo wa 26 turi gusoza, no 27, ndetse reka nsome no 28 na 29 turangirize rimwe. Umwami Dariyo ahera ko yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose. Ubivuze ngo n'abanyarwanda yarabandikiye, ibi mu byitondere. Amahoro agwire muri mwe, nshyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Daniel, bahindura imishyitsi imbere yayo, kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzashirimburwa, kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. Niyo irokora igakiza, ikora ibikomeye, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakije Daniel inzara z'intare. Nuko Daniel ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro wo mu Peresi, Daniel agubwa neza. Reka mvuge kuri no statement ya nyuma umwami yakoze. Iyi statement nta itandukanye n'ibyo Nebukadineza yakoze mu gice cya 4. Ubwo Nebukadineza aravuye mu ishuri ry'Imana, Imana imaze kumwigisha nkuko twabibonye mu gice cya 4, ni statement nuko imeze. Kandi nanone nta itandukaniye ni statement Nebukadineza n'undi yakoze mu gice cya 3 kuri ya case ya cyangwa uri cya gihe cy'aba basore batatu.
Meshaki, Sadaraka na Abedinego. Statement yakoze neza irasa nk'iyo yakoze mu gice cya kane, irasa n'ubundi niyo Dariyo akoze mu gice cya gatandatu. Mwene data, ntabwo uzabuza ibigeragezo kuza, kuko buri kigeragezo cyose kiza Imana ifite intego kugira ngo igukuze. Mwese murabizi abantu bakora cyane cyane mu nzego za leta no mu bigo byikorera, ahantu hose bashyizeho amahugurwa umukozi wese yishimira kuyajyamo kubera ko habamo profe nyinshi, habamo frais de mission, icyo mwese murakizi. Icya kabiri, kuzamurwa mu ntera y'amahugurwa yarangije. Imana mutekereza ko ariyo yagira abakozi itagihugura? Ese mutekereza ko Imana dukoresha turabaswa buri gihe yaguhamagara uri umuswa, ariko irakwigisha kugira ngo kugeze ku kigero? Niyo mpamvu Yesu afasha abigishwa be, arabigishira myaka yose yakoze. Uyu munsi niba nshaka kuguha formation, wenda wari ufite urwego runaka uriho, hari ibigeragezo waciyemo Imana ikwigishirizamo nyine kugeza ku rwego rwa kaminuza, ufite bachelor degree. Imana ikira mu kigeragezo, kandi nyine ntabwo umuntu wiga muri masters agorwa nk'umuntu wiga muri primaire, ntabwo bagorwa kimwe, ntabwo bishoboka. Ibyo basabwa si bimwe, ababigisha si bamwe, n'inzego bazageraho si zimwe. Niyo mpamvu Imana gushyira kuri uru rwego rukomeye. Ese ishaka kubinone uri kukubwira ngo korera doctor, nibyo koko yarakwigishije uva muri primaire ujya muri secondaire ujya muri kaminuza, ikiciro cya mbere, cya kabiri kirangiza n'icya gatatu, irashaka ko ukora n'icya kane, kuko irashaka statement abami bazatangaza ivuga gutya mu mahanga yose: ndabandikiye abo mu ndimi zose, mujye mwubaha Imana ya Danieli, muyihindire imishyitsi, kuko nta yindi basha gukiza bene aka kageni. Abagerageza nk'uko mwaba Imana ishaka, ni mubitse ubugingo bwanyu muri myo kwizerwa, muzaba amahoro. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye aya mateka yawe wayandikishije kugira ngo twebwe bari uyu munsi atuyobore. Daniel atubere icyitegererezo cyiza cy'umugabo kiranuka, udaterwa ubwoba n'ibiteye ubwoba, kandi bikoko bibuteye ubwoba, biteye ubwoba, ariko kwizera kwe kuramukomeza. Haleluya. Ibi ni nabyo byatumye wanditseho Abaheburayo nyine yandika igice cya 11 yandika ibi. Uyu munsi ndabizi neza mu ijuru hari marayika ushinzwe kwandika, kandi Imana bigira ngo marayika nawe abone statement nziza yandika kuri twebwe. Ndagushimiye kuri Imana twigisha ibyo kutugira umumaro. Dusengeye bari kugeragezwa bose nk'uko mwaba Imana ibishaka. Turasabye kugira ngo Imana irinde ubugingo bwabo, ibarindane n'imibiri. Urakoze kumva gusenga no kwinginga kwacu, bisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen.